kuko bivuze siko biri abandi twaye twaje kwiga bisanzwe ariko bitewe n'akavuyo k'abantu muri rabu umuntu akitahira agasigamo abandi birangira nyine ivuze tu ariko nta ruhare njye nabigiramo kuko njye ntabwo ndi rabu kipa ku buryo wavuga unshinja gutyo. Nyiramihigo afite imyaka 27 y'amavuko ni umwe mu banyeshuri biga mu mwaka wa kabiri wa kaminuza mu ishuri ry'ubumenyingiro rya IPRC Kigali mu ishami rya Digital Media Production. Mu minsi ishize uyu munyeshuri yagirijwe n'ubuyobozi bushinzwe umutekano w'ibikoresho byo muri computer lab kafite uruhare mu iyibwa rya suri yari yabuze kubera uburangare. Rero icyo twashoboye gukora kwiba kwa kabiri kwakurikiyeho hari uriya munyeshuri ukunze kuba ari mu ishuri tukamubwira iri shuri ni iryawe nta wundi muntu rireba niwe rireba. Ntabwo ari we wayibye mu by'ukuri ariko umuntu yaje kwiba arimo yicayemo twamuha responsibility turamureba kuri kamera ntabwo twari kumumenya nta nubwo ari n'umunyeshuri wacu iyo tubona ko ari n'umunyeshuri wacu twari kumukurikirana ariko ntabwo naba naguhaye task nkubwira nti urambwiye ngo ngukingurire ndagufungurira winjire mukore ariko nawe nujya gusohoka urampeza raporo y'ibyari birimo nuko byagenze. Nyiramigo Jafeti we ntahamanya n'uyu muyobozi aho wavuga ko atari we ushinzwe kumenya umutekano w'ibikoresho bya karinzwe lab keeper nabo bafatanyije umutekano wabyo. Ya icyakorwa cyo cyaratangiye kuko izibwe nyuma biravugwa ko nyina barimo aribo bazirishye kari akantu naragashimye cyane numva njye byahoraho ikintu cyabura rabu kipa nyine ushinzwe amarabu akaba ari we bakibaza mu gihe yagiye muri control room akabona wagitwaye atamuzi naho kuza ibyaha byabaye abigereka ku bandi ni amakosa. Gafeza Gaga usanzwe asobanura ko ibijyanye n'icunga ry'umutekano ku bikoresho bya campus biba biri mu maboko y'abashinzwe umutekano ariko akagaruka ku kuba abanyeshuri aribo ba mbere bafite uruhare mu kwicungira umutekano w'ibikoresho bagenewe gukoreshwa mu gihe aribo bifitiye akamaro. Tujya muri kamera tukareba abashoboye kubyiba tukabafata iyo tubamenye iyo tutabamenye tureba abari muri iryo shuri muri uwo mwanya akaba aribo bahandoringa icyo kibazo kuko n'ubundi ntabwo umunyeshuri umuntu wo hanze yaza kwiba atiga muri IPRC cyangwa atiga muri DMP kwasa twari ibikoresho abanyeshuri bo muri DMP bahari. Icyo gihe tureba muri kamera twasanga muri kamera tumufashe turamuhirihisha tukamuripotinga mu buyobozi tutamufata abanyeshuri barimo kuko bafite responsibility zo gucunga ibikoresho byabo kuko computer ni zabo ntabwo ari zacu. Gafeza Gaga asoza asobanura ubundi hamwe n'icyaha cy'ubujura icyahanishwa akanatanga inama ku banyeshuri n'icyo bagakwiye gukora. Abanyeshuri wibye ahanishwa suspension y'imyaka ibiri guhagarikwa imyaka ibiri atiga atari ku ishuri. Turasaba ko umunyeshuri wese akoresha computer yo muri lab akareka gukoresha laptop kuko ntabwo umuntu wo hanze azaza gukoresha computer yawe ufite n'indi ya kabiri ngo abure kukwiba ariko n'ubu ufite mashini nkuru kuyikoresha nta muntu uzaza kuyigukura. Gabo nziza MFA Cre DMP TV.